urishitagize umuntu rugo amba amaze kwahukana yanditse urwandikorega Vitale Vitale makuru mfite nawe yandikira umushumba wa Deperi Gatenga aramusubiza ngo urwandiko nibaruza ni wanje rujyana habandi barujyanye ubwo yaje nk'umupagani kukuriya muhungu ntituzi n'ukuntu yaba yarinjiye mu itorero umushumba ariwe wamwakiriye akamwemera nk'umukristo wo mu Gatenga kamaudiasi akamushyingira akamufasha umugore n'umugabo ntimubone byagenze kuriya ejo bakongera bagasubira na sheri ishusho mu muhanda ati kabashengure hato baraza guhinduka ingendo ahahati ngaho nibeye mwabantu mwe muri kubyinjiramo gyeho nivuge hano ko kariya kantu ko gukuramo impeta ko nakagaye ibindi byo biri behind ya madirido ntago mbizi tangariza muri iki gihugu cy'u Rwanda ko nta murokore wari wafatwa kugakanu cyangwa ngo afungwe ashirwe hamapingu ko yahagaze mu buzima bwo gukiranuka aha nanone ni ikinyoma ni ikinyoma cyo kushaka kwigaragaza neza ariko usibye ko ari n'umuntu tutanazi yaje ashoboka kuri ya mugore nawe ariko iyongeramo umunyu urusenda cyangwa utuntu turi butuba abantu bamugiriye impuhwe tukamwumva nk'ukuri mukunda yego nyamara Vitale yarashize buriya nawe atanze version iki buriya Vitale avuze wakwifata ku muntu gusuri mubi Vitale mano yo mwijeri zandinda bakwe basa nkawe kuko njye kwihangana nakongira nagukorera ibirenze ni mwebwe mucitse amazi nta ubatunza urutoki mwebwe